Ubutumwa bwihutirwa rero kuri Kiramani. Kiramani, wavuze ko ushaka abantu bazajya bagukinira comedy. Nanjye ndahari, nitwa Byiringiro Benjamin, abantu banzi ku izina rya Mafiri Original kubera ko mfite YouTube channel yitwa Gikompra TV, ushobora kujyaho ukandeba. Se ninde umpamagayira? Umuntu umpamagaye zino saha. Allo? Mva mama, njyewe rwose, njyewe ntundenganye, njyewe uyu munsi ntabwo ari njyewe nanyaye ku buriri. None njyewe kijya none kizakinyara ku buriri, njyewe mumbeshyere. Ntabwo ari njyewe nanyaye, njyewe uyu munsi njyewe ni mwibeshye mu nkubite. Se ubundi mama, ubundi ubwo ngubwo uri mama? Nyine nari mvuze ngo uri mama. Gusa uri mama nyabaki, ubundi utabasha kureba umuntu yanyaye ku buriri ngo umumenye? Njyewe ko mperuka kunyara ku buriri ejo bundi, ibyo njyewe ndabizi. None se ntabwo nabyutse bwumye? Njyewe noneho ndaza kubyanika ariko ntunkubite.